Dusanga ni abakinnyi beza. Ubwo igisigaye turimo turareba ukuntu twakongeramo abandi kugira ngo tube dufite groupe yuzuye. Ngira ngo niyo identité indanga. Nkunda kugira ikipe ikomeye. Iyo kipe rero cyane cyane ni ukubanza ugahera kuba ufite, hanyuma nabo mukumvikana kugira ngo ubone kuzanamo andi mayerema akomeye. Hari abo turimo turavugana baturutse muri Congo. Twabwiye umutoza twazanye Bogota, ngira ngo muramuzi, ko adushakira abakinnyi bakomeye hariya muri Congo. Ndetse hari n'undi nawe dufite i Burundi, nawe ko tugera badushakira, cyane cyane ko ubu ngubu bigoye kugira ngo ubone abakinnyi bakomeye bari hano kubera ko.